ndishimye cyane ni by'agaciro ni byo kwishimira cyane byari bigoye ariko nyine twabigezeho byari bigoye ariko mwabigezeho ne yatangiye ubona Rayon Sports yiri imbere kuba mutwaye igikombe noneho muhanganye na Rayon Sports noneho by'umwihariko akari ni babyoroshye ni match ni ikipe byiri ziba zihanganye kuva kera kuva tutaranavuka kugeza n'ubu ngubu bari abari intambara noneho APR ubu hagiye gukurikira hiki cyangwa mufite n'igikombe cy'amahoro kiri muri no weekend ni igikombe cy'amahoro ariko nanone muhuriyeho na Rayon Sports kuri finale twitege itsinzi kuri Rayon Sports ego tugomba gutsinda ni ngombwa kuko ntabwo twagenda hara tugiye gutembera nacyo turagishaka turashaka gutwara ibikombe bibiri ni stade mugiye gukiniraho ariko ubushize Rayon Sports yarahabatsindiye ntabwo mushobora kuba mufite cyangwa ya ekipe ya APR ivuga ati Rayon Sports byanze ko nzishobora kudutsinda oya ivuga byose ni bimwe ni bimwe yego ariko mwaratsindiye twaratsindiwe nubwo twatsindira ni byishimo bikomeye tugaragaje gukotana tugaragaje nyine imbaraga zacu tugaragaje nyine kurwana tu ndakeka uyu mwaka nibwo bongemo abanyamahanga babaye batanu bava kuri batatu so rero twakomeje guhuriza hamwe uyu mwaka nago watangiye neza pe nago yatangiye neza kuri ariko uburyo dusoje kigabo dusoje nyine twerekana ko ari twe kipe ya mbere mu Rwanda y'ibihe byose I think bo Rayon Sports ni ikipe nziza tuyubahire ko ari ikipe nayo ikomeye tu fata nk'iya kabiri ariko nanone tugomba nyine tugomba gushyiramo imbaraga tukayiha ikiciro cyayo tugakotana natwe turashaka gutwara ibikombe bibiri iki gikombe ndagitura abayobozi ba APR bangiriye nyine icyizere mpamagaze muri iri zamu imyaka hafi ine uyu ni uwa kane ndakeka ntwayemo bitatu nyine ndabishimira imana cyane kandi nyine navuga ko nyine kugira ngo ube ukiyoboye muri iyo myaka itatu nuko hari icyizere baba barakubonyemo nuko nyine uba waragaragaje ubugabo ndi navuga ko nyiri mutoya mu myaka pe ariko gukina muri iki kibuga imyaka itatu mu ikipe ikomeye nk'imfata nk'iya mbere no mu za mbere muri aka karere na nyine sinzi ukuntu nabivuga nyine tu navuga ko ari ibirindi birenze cyane kandi nkaba nyiperforminga neza nyine mbere na mbere igikombe nyituye umuryango wanjye n'abakunzi ba APR muri rusange bakomeje kudushyigikira mu bibi no mu byiza bakomeza kugendana natwe ntibacike imbaraga Fitina ni wowe utwaye igikombe uri kapitene nyuma yuko abandi wari umaze kutubwira ko uri kapitene wa gatatu bivuze iki kuri kariyeri ya Fitina Omborenga nubwo se zitatangiye neza ni ibintu nishimiye cyane kuko uko iminsi yashize yari iminsi imeze nabi ariko dukomeza gushyiramo imbaraga na bagenzi banjye tugeze ku mukino wa nyuma n'igikombe turagitwaye ni ibintu bishimisha ko ntabwo twavunikiye ubusa abakunzi ba APR bitega iki kuri match y'icyumweru gitaha icyo nababwira cyo ni kimwe ni ukuza ari benshi badushyigikire kuko byose turabishoboye muratwara igikombe ntabwo bihamye ijana ku ijana ariko nibyo dushaka twebwe kubera turi abanyabikombe buri mwaka tuba twiteze ko tugomba gutwara igikombe niyo mpamvu rero twavuga ko nta kipe n'imwe yari duteye ubwoba twebwe twari ugukora ibyacu ibindi by'inyuma ntabwo twabirebaga kuko twebwe twari aba mbere kandi iyo uri imbere burya ntabwo ujya ureba inyuma iyi shampiyona y'uyu mwaka yari ikomeye kuko bongereyemo abanyamahanga baba batanu ariko twavuga yuko muri rusange amakipe yose yari akomeye muri rusange Kiyovu ni ekipe ifite abakinnyi bari kompetitive cyane bakuru bazi icyo bashaka mu kibuga ariko natwe muri rusange twavuga yuko turi ekipe nkuru turi ekipe buri mwaka iba ishaka igikombe iki gikombe muri rusange nagitura ababyeyi banjye itura umukopine wanjye n'abafana muri rusange nta kibazo na kimwe mfitanye n'umutoza nta kibazo mfitanye na ekipe muri rusange ni ibintu bibaho situwasiyo nk'iyo hari igihe igera ikabaho mu mupira w'amaguru si ubona umwanya uhagije wo gukina n'ibindi bitari ku ruhande rw'abatoza cyangwa abayobozi aya ntabwo ari meforume kuko nkora imyitozo neza ijana ku ijana famili ishuzi narazigize koko murabizingirana n'ibibazo n'umutoza ex coach wa APR so ni ibintu byinshi byagiye bimvanga bituma nabasha kuguma kuri calibre yo gukina nk'ibisanzwe ariko nta kindi kibazo gikomeye kidasanzwe gihari Jaber uri mu bantu batunga urutoki bavuga ko byanze bikunze se zitaha mudashobora gukomezanya na ekipe ya APR ese kuri carriere ya Jaber wavuye muri Rayon Sports ayoboye wakagira muri APR nibiribuze gusubiza inyuma Jaber nta kintu na kimwe gishobora kunsubiza inyuma carriere yanjye iracyameze neza ihagaze neza ibintu ibyo aribyo byose bimeze neza uretse isezi irangiye na kina so ntekereza ko ntandukanye na APR
byanga bikunda najya hejuru ahisumbuyeho nago bishobora kuba bibi rwose. Utubwiye ko umutoza mwagiranye ibibazo ari Adil. Adil wamaze no kugenda already. Hanyuma se kandi kanatubwira ko nawe umeze neza. Urabona byarapfiriye. Ahantu byapfiriye kugira sinyine nyine nkuko nabikubwiye abatoza bari bashya bafata ikipe bayifata iri mu gihe cyo guhatana ikeneye ibikombe bagombaga gukinisha abakinnyi bari tayari mu mutwe bagomba gutanga ibyo bafite byose bitagombye kugenda babajyana gake gake so situation rero nge narindimo nago nari ijana ku ijana ku buryo nava muri ibyo bibazo family yishoze nkuko wabivuze kugirana ibibazo n'abatoza ngo mite nanga nibyo mfite ijana ku ijana mu kibuga byari ibintu bitoroshye. Oya ndifuza gukina hanze y'u Rwanda gusa ndacyafite amasezerano ya Peri kandi ni ikipe nyikinira na nubwo neganya ko bandekura mu bakinnyi bashobora kurekura biramutse bibayeho so ni ibintu biba bigomba kuganirwa hagati ya ekipe abatoza n'abayobozi banjye kugira ngo dushake igisubizo cyiza ku mpande zombi. Na deni na rimwe mbafitiye kuva nagera muri aperi mfite ibitego byinshi bigera kuri 30 na bingahe narabatsindiye mu mikino mpuzamahanga muri shampiyona narabatsindiye maze gutwarana nabo shampiyona enye zikurikiranya iyimwe niyo nagize uruhare runini rugaragara mu mikinire ariko ntekereza ko nabahaye ibintu ibyo aribyo byose nari mfite namwe nda numwe mbafitiye gusa hari byinshi umukinnyi ubukigombe kipe ugomba gukora kugira ngo igume kuri calibre nziza. Next game ni Murera, ubutumwa kubafana ba Murera? Oya abafana ba Rayon ubutumwa nabaha aketse umbajije abanjye wenda aba Rayon ariko byanze kunze nk'umukinnyi uri champion byanze kunze confidence za ziri hejuru. Oya confidence ziri hejuru gusa na Rayon ekipe nziza so na butumwa mfite ashobora kugenera abafana bayo ubutumwa nagira bwa abafana ba Peri ariko abareyo nabo abafana ba Peri nababwira kuzaza ari benshi bakadushyigikira iyo bari muri stade bisa neza kandi nago igikombe cya shampiyona gusa kiduhagije twifuza no gutwara icyamahoro.